ariko umupaganewe urumva agi gihe no umuntu abone ubugingo kuko ntiyizeye Yesu ariko nanone tugomba kwemera ko karandezi dutegeka ngubwo iwacu wicwa n'umutima ngo nange uzanyica oya hangana n'indwara yiwanyikure mu nzira wa mukobwa turasenga abengwa n'abahungu babiri nyuma ku bwa gatatu uyu munsi yarashyingiwe mu mwaka ushize yashyingiwe n'imyaka 46 byumvikana neza yuko Imana twizeye ifite imbaraga zica kalande igakora ibitangaza bikomeye abantu bose bagatangara kuko ari Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera iracyakomeje akazi ifite imbaraga zo gukiza hari umudamu yo witwa mama ngabo w'igikondo docteur amusuzumye musanze mibyimba aramubwira ngo uzabagwa mu itariki araza aravuga ngo sinifuza kubagwa ndashaka kwesa nkiza aha muri ubuhamya ndashaka kuvuga iki ndagira mubabwire ko hari imbaraga zihindura ibintu abantu barananiwe umuzungu cyangwa umwirabura akavuga ngo ibintu bishoboka iyo twizeye ifite imbaraga zo gukora n'Imana data umwana n'umwuka wera ndavuga Imana uwiteka na Yesu Kristo hamwe n'umwuka wera nubwo waba utabyemera nushaka kubyemere uzabyemezwa n'imenyetso Yesu azagukorera iyo umwizeye arakora hanyuma uno mama ndamubwira ngo ngusengere ugire imbaraga bazakubaga aravuga ngo oya ndashaka usengere hanyuma nkire urumva ndi muri icyo gice cya gatatu kigaragaza imbaraga Yesu akoresha mu murimo we nkire kabisa turasenga aragenda agiye kuri docteur aramubwira ngo buriya narakize rero nchisha mu cyumu rebe wakize gute amaraso Yesu yarankijije amunyije mu cyuma sanga negative nta ndwara irimo araba ngo habaye gute araba ati ndi umukristo ndasenga nize Yesu n'amaraso ye arakiza none abonye ko yakize ku isasaba turi mu rusengero ikimironko turasenga yagiraga umuhungu we nawe witwa Ngabo arwara ibibyimba kwere yarasize ibibyimba bimeze nabi turasenga ngo byari gise uwo munsi ku isasaba izi imbaraga zirakora muri Kristo Yesu ibintu biremera iyo tumwizeye afite imbaraga zihindura ibyanze guhinduka undi munsi muri groupe ngira yitwa imbaraga ziva mu kwizera hariho umuzungu kazi aba muri leta ya Kansas muri leta zunze ubumwe za Amerika umumama babana wavuye ino dusenga na zimbaraga z'Imana uburyo zikora aravuga ngo no mumama baramusuzumye basanga afite indwara idakira nkatangariza abazungu n'abirabura mumenye ibi uwapfuye akazuka afite imbaraga zo gukiza nimba mwananiwe imiti yanyu idashobora kuvura n'ibyiza Imana irabakoresha mu miti yanyu mukabona mugeze ahantu bidashoboka Yesu ibidashoboka bihindura ibishoboka baravuga ngo no mumama cyaka ko tumusengera amaze ibyumweru bibiri avuye kwa muganga ararwaye barasuzumye rekada ndasenga ndavuga tumva kanseri none aha ngo hayitegeko mu mbaraga zazo Yesu mu bapfuye kuvuye umwanya ngo ukuye mu maraso bazasanga utakiri mu maraso ye mita ndahanura ndavuga ngo umubyeyi ni muzima mumusubize kwa muganga abazungu bamusuzumye basanga ni muzima baratangara rero icyo Yesu akorera ibyo ni ukugira ngo abantu bamenye imbaraga afite ko hejuru y'imbaraga z'abantu hari imbaraga ze kandi zikora ibyo abantu bananiwe maze kubona Yesu agenda akora ibintu bitandukanye akoze imirimo myinshi inyuranye kuko n'umwami utwara abami afite imbaraga zo gukora undi munsi witwa mama Sandrine yitwa Mukamunana Teresa umukobwa we yitwa Sandrine avuye ku ishuri agwa hasi dore batuye hakakiro barateruye umwana ari muri koma yagiye neza bashyiramo ibipimo nyina araza aratubwira ngo umwana yapfuye muze mu musengere agaruke mu mwuka mu by'ukuri ndamubwira ati duhamagara abantu bajye kumushyingura aravuga ngo yaye nago nifuza ko umwana wanjye apfakira mutoya twinjiye mu nzu numva ko umwuka wera mbwiye ngo imbaraga nakoresheje mpagurutse umukobwa wafite ubumuga karandi kamuvaho nanubu ndacyazikoresha genda gusengera umwana twinjiye dusengera umwana ndavuga ngo Sandrine kanguka umwuka umugarukamo arahaguruka ni muzima uyu munsi aracyahagaze ku maguru ye satana afite gahunda yo kugira ngo yinjize n'impfu zitandukanye ariko amasengesho arimo kwizera akora ibitangaza abantu benshi bakamenya ko Yesu arakiza iyo amaze kuma umutima wawe ibyaha byawe ibyubamo ugahinduka icyare mwigisha kuko birivuga mu rwandiko rwa kabiri rwa Korinto igice cya 5:17 havuga ngo umuntu wese ari mu Kristo Yesu aba ari icyare mwigisha ibyakera babishize byose bigahinduka bishya tuba bashya mu mwuka n'abashya ku mubiri iyo uvukiye umuryango ubamo ubukene nta terambere bagira ukaburakijijwe shaka ukuntu uteza imbere umuryango wawe nawe ubwawe bamenye imbaraga za Kristo Yesu uhinduka mushya muri kamere ugahinduka mushya no ku mubiri Imana ikaguhindura kamere ya kera igatsindirwa muri wowe ugatangira ku muntu mushya irya mivumo yose ikava inyuma yawe ukinjira muri Kristo Yesu mu buzima bushya Imana igatangira gukoresha ibintu bidasanzwe iyo duhagaze mu mbaraga zo kwizera Imana ikorana natwe hanyuma ndagira ngo mbabwire ko Imana twizeye ifite imbaraga zikuraho za karande ntabwo ari ihame ngo umuntu navuka mu muryango badashyingirwa azasasira iwabo atarongowe abakobwa mugomba gushyingirwa ingumba zikabyara
ibitangaza bigakoreka kugo kwizera Yesu. Rero iyo twamaze kumenya Yesu atangira gukorana natwe mirimo n'ibitangaza bigakoreka aracyakomeje akazi na bugingo n'ubu. Rero ndashimira Imana kubwa umuntu wanjye turi kumwe na warakijijwe yarabyaye na afite abana batatu nanjye mfite abana batatu zakarandezi wacu zavuye mu nzira Imana yakoze ibitangaza. Iwacu nta wigeze n'umwe atunga diplome. Twebwe twarazibonye n'abana bacu bariga kandi ibintu byose biragenda neza kuko Imana twizeye ifite imbaraga zo gukora. Hanyuma ndagira ngo mbwire umuntu wese unteze amatwi mugire ibyiringiro mitima yanyu mugire kwizera ubuzima bwanze buharire Yesu. Ubona ibintu bidashoboka bihe Yesu, Yesu abihindura ibishoboka. Hariho umuvumo ukomeye wo kwica abantu bakenyutse ugasanga imiryango umuntu aravuka agapfa afite imyaka muri 60 ntibaharenga bose bagapfira aho ngaho. Ariko ni ihame ko upfushaje neza kubera ko biri mu masezerano Imana iduha ngo sinzapfa nzarama ahubwo ntekerereza abantu imirimo Uwiteka yakoze. Kubwo kwizera Yesu no kuba muri we Imana izadukorera ibikomeye kandi izina rye rizashyirwa hejuru. Imana yahagurukije umukobwa wanjye afite ubumuga nawe izagukorera ibitangaza. Ibyo ubona bidashoboka Imana ibihindura ibishoboka. Ibyo ubona ukavuga ngo ibindi byakunda Imana yacu ikora ibyo abantu badashoboye ihindura ibyanze guhinduka indwara zirakira abantu barabohoka ababuze amahoro bakayabona abantu bagashyingirwa ingumba zikabyara kanseri zikavaho sida igahagarara dufite benshi bazanye negative. Ari umudogiteri umwambajije ikibazo arambwira ngo ndamubaza njyewe ko muvuga ko sida idakira nta rukingo nta n'umuti usibye gutanga imiti igabanya ubukana. Twe twasengera abantu b'Imana bizeye Yesu n'amaraso twabazana mugasanga hari positive ni negative bisobanuye iki? Arambwira ngo ubwonko bw'umuntu bwakiriye gukira buragenda bukabwira imitsi yose ko ari bazima umubiri wose ukakira ubuzima. Bene uyu muntu iyo tumupimye tubura indwara ku mpamvu z'uko ubwonko bwe bwakiriye gukira. Ubwo bishatse kuvuga iki? Gukira ni mu bitekerezo, gukena ni mu bitekerezo. Icyo utekereza ni cyuba. Nimba unarwaye jya wumva indwara nk'idahari wumve Yesu nk'uri mu bugingo bwawe. Nimba waramwakiriye araza agasinziriza indwara guhera ya ndwara ikabura umuntu akazafashaje neza akava mu isi imyaka yateganijwe ayirangije. Rero mbifurije kugubwa neza afite ubwoba ni mu bushire urwo twari gupfa ni Yesu yapfuye. Mitima yanyu nikanguke mwizere Yesu kandi mukomerere mu byo mwizeye. Imana izabafasha. Nimba utarizera Yesu umwizere, nimba utaramwakira umwakire, wemerere Yesu akorane nawe. Imbaraga zawe n'ubutunzi bwawe n'ibitekerezo byawe ubimuhe ubimukoreshereze hanyuma nabazinjira mu bizawe akugirira neza. Nkabwira abantu bose bagenda mufite imivumo mwikanga yabasekuruza biwanyu zanyabingi bitega n'imiterekere y'ubwoko bwose ibyo nta gaciro bifite. Iyo umaze kwihanukizera Yesu ahindura ibintu byose kuba bishya kandi Imana nibagirira neza muri byose. Uwiteka nyiringabo bakomeze abane namwe imitima yanyu ikomere kandi mugubwe neza. Ndagira ngo n'umwanya dusenga Imana hanyuma Imana ibiteho kandi bakomeze. Mana nkuru turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo wabambwe ku musaraba ukamena amaraso ku bwacu. Senge abantu bose banteze amatwi abari hafi n'abari kure cyambere mbasabiye kugira imitima igushaka kandi kakubaha. Nibamara kukwakira bazabona amahoro. Hari abafite indwara zananiranye, hari abafite ibibazo bitandukanye, hari abafite umwuka wo gukenyuka wa karande, hari abafite imyuka ituma badashyingirwa, hari n'abashyingirwa bakakuramo inda. Izo mbaraga zose nzambuye agaciro muri uyu mwanya. Ndasengera abakobwa gushyingirwa, ndasengera abahungu gushyingirwa, ndasengera abagabo n'abagore batabyara. Ndananiza umwuka w'ubugumba muri aya masengesho mu izina rya Yesu wazutse mu bapfuye. Ndirukana imbaraga z'amakarande. Hari abakobwa barangije imyaka myinshi baba abakecuru mu miryango, bivuze yuko hari abakobwa basaziye iwabo bagapfa batarongowe, abo bakazagwa kwishyiga. Ndananiza umwuka wo kugwa kwishyiga. Ndirukana abadayimoni. Ndaremera abantu b'Imana ubukwe muri aka kanya. Ndahamagaza abasore b'umugisha. Ndirukana icyangiro mu izina rya Yesu. Ndasengera abantu kugira ngo bagire ikibengukiro kizima. Ndacagaguza imigozi ya gipagane y'inzi ngo ndamenagura imyuka mimeze icyo nyambuye imbaraga nonaha. Satani nguha itegeko mwirukanye ku bantu baremwe utangiye gutwaza igitugu. Ndakunanije kuko Yesu yabapfiriye. Mbahesheje umugisha. Ingumba zibyare, abakobwa bashyingirwe, bagumiye babona abagabo, imiryango ikinguke. Ndasengera ubwoko bw'Imana babuze amahoro kubera impamvu zo mu isi. Ndananiza indwara zananiranye harimo za kanseri n'imitima, harimo na za diyabete, patite B na sendazinanije. Imbaraga z'umugazo sendazirwanije. Impyiko n'igifu n'imitwe
idakira indwara z'amaso na buri indwara zose imigongo yavunitse ndategetse irambuke abari mu bitero bito n'ibikuru ndananiziyo myuka mibi Yesu ndahagurutse abana bawe mwami mu mahoro bumve imbaraga bumve kugubwa neza mana ndagushimiye kuri mana yumva gusenga hereza Afrika umugisha Asia na Oceania Uburayi na Amerika ndananiza imbaraga zose zatatse imigabane mwuka ubwiyahuzi n'ubugome ndayirwanije ndasengera abantu gukizwa ndirukanye mwuka w'ubutinganyi n'ubusambanyi bukomeye zo mbaraga turazirwanije myuka abarozi ndayindanije ndaturi imbaraga ziva mu maraso Yesu zihesha abantu gukizwa bakahabwa amahoro mana ndagushimiye kuri mana yumva gusenga dusengeye abarwayi bari hirya no hino bari mu bitaro bito n'ibikuru ndaturi imbaraga zo gukira iby'abaganga bananiwe mbahesheje urubyaro muri aka kanya mu izina rya Yesu wanesheje abantu b'Imana bahabwa umugisha barusheho kumva kubohoka kuko Imana itanga amahoro urakoze kuri Imana umva gusenga kwacu kandi ukoze byose kurutaho mu izina rya Yesu Kristo amen Yesu we nubwo wabanje kugira kamero k'Imana ni watekereje ko hari ikintu cyo kugira